Rahira. Yaka. Rahira kutazasiga njyenyine. Yaka. Rahira. Nkuhamagara ariko waraye neza, murambagiza mumeka saka kukwirongorera. Gasubiremo ako kantu. Saka kukwirongorera. Ushaka kugira gute? Shawarihuse yarapfuye. Kiza si je vu Sali Marie. Sinayizari besi. Ngo iki? Ni uguterunza cyane. Twagiye. Mirere mirere mirerere, nyereke ko ntakirebe, tuzakina dukeke kibada kiturenge. Viewers, apologize. I'm continue. Iki? Byarangiye. Ngo ni iki? Ni ukuza agataha akongera agasubirayo. Araza agakora akazi bisanzwe akongera akagenda. Nice. Uramwemerera se nta kibazo? Ya bintu iyo ubyumvishe se n'ukuntu agenda kuvuga, wumva we ku mutima bikubakiyeho gute? Njyewe buriya narabimenyereye, ibi ni byiza, njyewe nararangije kubimenyera. Ni ukuvuga ngo ubaye wishimye ntabwo byagutungura. Kuko buri gihe mba mbyiteze. Ni ukuvuga ngo uhora mu kababaro. Cyane, ndamukunda cyane. Irya mbere, irya kabiri? Irya kabiri, ajye yiyitaho. Irya gatatu? Yes, nongeye kubaha ikaze bakunzi ba Angelique Web TV, nkubwira ntiwe wakoze subscribe ukaba uri kutureba amafufu amafaranga adushe hano imbere ya kamera. Rero tuhafite umutumirwa, ntago ari ubwa mbere, reka muvugishe neza. Umeze neza? Meze neza, nta kibazo. Urashima Imana? Cyane. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Ni akahe gashya se noneho utuzaniye? Agashya gahari, kuko nzi ko nta gashya gaharira. Ntako nzi. Nta na kamwe? Nta na. Hano iyi mihanda urumva uyibayemo neza? Nta kibazo. Mfite amakuru ngo ewana ngo muga musigaye mubana. Oya, ntabwo tubana. Ni ukuza agataha akongera agasubirayo. Araza agakora akazi bisanzwe akongera akagenda. Uramwemerera se nta kibazo? Kusura se wowe ntabwo waza ukasura ukagenda bisanzwe? Nose nk'umugabo wawe iyo ageze mu rugo rwawe ni akahe kazi ka mbere ubanza kumukoresha? Nako nyine araza akongera agasubirayo. Nta kazi umukoresha, umwakira ute nyine? Tubwira abo bakunzi ba Angelique Web TV ukuntu umwakira nk'umuntu mwashwanye n'ibindi bibazo Umuntu nyine byabaye. twabanyeho mwakira neza. Mukaganira nk'iyihe mishinga? Mujya mugira imishinga muganira? Oya, ni uko ubwo abantu batandukanye baganira iyihe mishinga? None abaje nko mu ruhe rwego? Nko kusura bisanzwe. Aza nk'uko abandi baza. None se ujya ugira icyizere cy'uko wenda azagaruka? Icyizere si ni wowe ubishatse yagaruka. Ni wowe ubishaka. Mperutse kumva akavido ari kuvuga ngo unyirinde nk'uko ngo shitani ngo yirinda ngo Imana. Ngo Imana. Ubwo nyine biba byagenze nabi. Biriya bintu iyo ubyumvishe se n'ukuntu agenda kuvuga, wumva we ku mutima bikubakiyeho gute? Njyewe buriya narabimenyereye, ibi ni byiza, njyewe nararangije kubimenyera. Ni ukuvuga ngo ubaye wishimye ntabwo byagutungura. Kuko buri gihe mba mbyiteze. Ni ukuvuga ngo uhora mu kababaro. Cyane. Ese ubona ibi by'akababaro bikubaka cyangwa biragusenya? Iby'akababaro birasenya, nuse akababaro kakubaka cyangwa kagusenya. Nose muri make wumva wowe na Yaka mwabana gute? Twabana nyine uku nguku tubanye. Uku nguku atagihari, mutakibana. Muri make wumva yuko kuba wari ufite umugabo bikubangamira nyine, urisanzura. Ni ukuvuga ngo niyaje umuha condition? Condition n'uyaje siko ahita agenda, ni izindi izihe condition tutabana? Ariko ngo njya mu bana dusa. Twarabanaga nyine turashwana. Ni buri wese ubu ngubu. Ubu ngubu araza akagenda akongera akagenda. Akongera akagaruka. None se dusa nk'aha muri bino biganiro tuba dukora n'abanyamakuru nk'uko tugukoresha, wambwira ni bangahe ibyo bajya bakubangamira mu biganiro? Nyamabondo na Noheli, kubera ibigambo bavuga. Bavuga ibigambo bitari byiza, bitameshe. Uba wumva se bakuvuga gute? Oya, njyewe ntabwo mba ashaka ko bamvuga neza, ariko bajye bareka gusebanya. Ni nk'ikihe kintu Nyamabondo yakuvuzeho kumva kiragusenya? Ni byinshi cyane. Nka bibiri. Ntabwo mba ashaka kubigarura. Ntabwo ushaka kubigarura. Hanyuma se Noheli wika ko ariko ari pasiteri, ngo nibyo ukurabagira? Nta pasiteri mbonye. Kandi njya nkubona no mu ndirimbo. Noheli agira ishyari, nicyo nabonye. Hanyuma se murakundana? Ntabwo oya, muri aka kazi tugirana, no se abantu bagiranye ishyari nuko bakundana? Mugirana muri kano kazi? Eh, nibyo nabonye. Ni ukuvuga ngo njya mubona mu ndirimbo, ahandi mu biganiro hose, n'ejo nabonye ikiganiro cyanyu, kandi mwangiza mugakorana. None byagenda ute? Tuba tugomba gukorana. Dusugira kwihangana pe. None utihanganye wabigenza ute? Mbwira nk'ikintu wumva abantu muri social media umuntu yagukora ukavuga ati: "Ahangaha sinihanganye." No ikintu, ni ikihe kintu cyagukura muri social media? Nta na kimwe. Nta na kimwe? Niyo mpamvu ubwo nyine yakayagukubita yagira gute? Ntabwo ajya nkubita, usibye biriya bitutsi aza akavuga, nta kindi. Yewe gutuka birakubabaza? Cyane. None se wumva nuvana muri social media hari ikindi kintu uzakora? Uzavamo cyangwa uzagumamo? Oya, bizaterwa n'igihe. Ubwo ninzima nzareba ikindi nkora, ninazima nzagumamo. Yes, njya mbona Noheli muri kuririmbana indirimbo, reka n'ejo bundi nayibonye, nayo twarakoranye, nabyo abivugaho. Nawe ushaka kuzaba umuhanzi? Ntabwo njye nshaka kuba umuhanzi. Ni ukumufasha nyine, ni uko aba yampamagaye ati: "Dusabe, ashaka ko ufasha iki n'iki," nkamufasha. Ukamufasha. Ariko se byibura indirimbo ze urazikunda se? Oya. Bitewe n'ibyaha muziho, aba ari kubeshya Imana ngo ari kuririmba, ntabwo mbikunda. Noheli uragira ibyaha? None bitewe n'uko muzi, wapi. Mbese ubona uko yitwa? Mba mbona ari kubeshya Imana iyo ari kuririmbira Imana. Iyo ari niko ubibona, bivuze ngo ntabwo nyine indirimbo ze ntabwo zigufataho? Nakareka. Ariko haranditswe ngo: "Mwumve ibyo mvuga, ntimukore ibyo nkora." Oya. Nta bindi. None se nko mu ndirimbo ujya ukunda abahanzi? Abahanzi? Yego. Eh. Mbwira nk'abahanzi batatu inaha mu Rwanda. Sinabakubwiye se? Hari The Ben, hari Chriss Eazy, hari Bruce Melody. Bruce Melody. Mu bamama ntawe urimo? Mu bamama? Mu bamama hari Knowless. Undi? Ndetse na Bwiza. Na Bwiza. Hari umuhanzi wumva uramutse ubaye umuhanzi wabera role model hano, ukubera role model mu Rwanda? Model wambere, role model? Kavuga ati: "Uyu nguyu kabisa." Bruce Melody. Bruce Melody. Kubera iki Bruce Melody? Nuko mukunda, nkunda n'ibihangano byiwe. Mbwira nk'ibintu bitatu ukundira Bruce Melody. Icya mbere. Icyambere njye ni ukumubona nkamwikundira. Icya gatatu? Ndose ko tutabana ngo ndamumenyera ibibi byiwe cyangwa ngo ibyiza byiwe. Ubwo nabona ibyiza gusa. Warumbwiye ngo nande? Na The Ben. Ibindi bitatu ukundira The Ben? The Ben ni umupapa, ngo ni Papa Runa. Indirimbo ziwe turazikunda kuva kera. Gira ikintu usaba The Ben na Bruce Melody ahangaha kuri Angelique Web TV, musaba nk'ibintu bitatu. Ibintu bitatu. Ndabizi Nuko iki mbafana nyine kiganiro ndabakunda. ari bukibone. Byibura nanjye tugahora tukarebana amaso ku maso. Nyine we mubwira icyifuzo cyawe, uwa mbere. Icyifuzo cyanjye se ndavuga kimwe, ni uko twabonana amaso ku maso. Amaso ku maso. Ibintu bitatu wamubwira. Ibintu bitatu? Uvuga ati ninkuba. Mbona ari umupapa witwara neza nyine. Bo mu bahanzi babiri uvuze Bruce Melody na The Ben, uramutse uvuze ati umwe agenda undi agume ku isi, ninde wagenda? Gusa bose akareka bose Habayemo amahitamo. Bose bagumamo. Ubwo kuko bose mbafana kimwe. Bose bafana kimwe. Ubwo ni uvuga ngo bose nimuhura? Ndabakunda cyane. Bruce Melody musaba ibintu bibiri. Bruce Melody, tuzahure nyine, musuhuze, murebe amaso ku maso. Murebe amaso ku maso. Na The Ben harabona umuhanzi umwe ariko. Chriss Eazy. Chriss Eazy mubwiye musaba Chriss Eazy ibintu bibiri. Indirimbo z'urukundo. Indirimbo z'urukundo. Indirimbo z'urukundo arahakora. Ese King James we ntabwo umukunda? Bariya nyine bose ndabakunda. Aya. Gusa ko nta na kimwe dupfa, bariya bose ndabakunda. Nyine uramutse uvuze ati: "Ikirori cyanjye ndashaka kugishyiramo indirimbo," washyiramo izihe ndirimbo? Ni iza The Ben nande nande? Za The Ben, za Chriss Eazy, abo ngabo uko ari batatu. Bose wakwemera ko indirimbo zawo wazumva guhera mu gitondo kugeza? Nimugoroba. Yes, hano ngira content rero yo kugira ngo muri abo bahanzi batatu ukajya umbwira indirimbo imwe, nka ukambara écouteurs, ukayumva, ukayiririmba, ukayisubiramo. Indirimbo yoroshye niyihera inana. Oya, okay, yambara écouteurs. Oh, noneho indirimbo ya mbere ni iyihe? Inana. Ugira indirimbo zingahe gusa? Ni indirimbo eshatu za Noheli buri ntabwo muhanzi. Noheli, oya, nta kibazo, Noheli twe kumwitaho, sibyo? Inana ni iya Chriss Eazy. Inana, Inana, reka turebe Inana, yes. Dutangire. Ririmba we, ririmba, twagiye. Shyiraho mikoro uririmbe nyine. Irimo. Shyiraho se uririmbe. Ntabwo baratangira. Ntabwo baratangira. Cyangwa ufashe mikoro. Imbone tujyane mu nzu, vayo baby nkwereke, ngwino baby nkwereke, reke reneke ntundeke. Ngo nguki? Fata fata baby wisuna, oya baby nkwerere, udari ni kwerererere. Uri kunyura ngo ufate mikoro. Uri Ngo nguki? W'imaro bya sana. Ngauki? Gasubiremo ako kantu. W'imaro bya sana. Twagiye, twagiye. Yewe, undimo bya sana, mwemere bya sana. Wesitari. Ngo nguki? Nawe unyibagize yesterday, nshuti yanjye, winanize cyane, no winjire, ngwino winjire, ngwino utera sisi, sindaza kuva inyuma baby, suba suba seyo, suba suba teyo yo yo, agutera sisi, sinza kuva inyuma baby, suba suba teyo. Inana, ese waje tukabyina iby'abana, etotido fasha nanjye ndi inana, winyanga. Inana, ese waje tugakina iby'abana, etotido fasha nanjye ndi inana, winyanga. Urabizi ko njye ngukunda. Ngo nguki? Titataruti. Ngo nguki? Ruti. Nigeze nyagarara siwetsi. Shawarihuse yarapfuye. Jesus, j'ai vu Salimare. Sinageze besi. Ngo nguki? Ni ugutera nzacyane. Twagiye. Mirere mirere mirere, nyereke ko nta kirebene, tuzakina dukeke keke kibada kiturenge. Viewers, apologize. I'm continue. Giki? Byarangiye. Ngo ni iki? Twagiye, komeza. Ngwino winjire, ngwino we, ngwino sha, sinagutera sisi, sinakuvima baby, suba suba teyo, basuba teyo, sigutera sisi, sindakuva inyuma baby, suda suda teyo, tera sisi. Yes. Sindakuva inyuma. Yes, yarangiye. Ngo wari uri kuririmba ngo nguki? Inana. Barumbwire nk'amagambo atatu, barumbwire amagambo atatu kubaka muri iyo ndirimbo. Ni urukundo. Icya mbere, amagambo abiri, iya mbere. Inana ni iby'urukundo nyine, ukigira mood y'urukundo. Ukigira muri mood y'urukundo. Yes, uwo ninde? Chriss Eazy. Yose indi ya kabiri? Shyiramo Afurike. Afurike. Kandi wambwiye Agatunda. Ngira ngo turaririmba. Agatunda. Eh. Hey. Agatunda, ambara écouteurs noneho. Agatunda cyane uko Esther yaririmbye Agatunda, twagiye. Oh. Zaba no gufata Kennedy. Ngo iki? Ariko oya, sinkuburira agasenesi. Ngo iki? Muguza twese twajya twigize udusadebo. Wagiye uririmba cyane. Oh, iyo nayotse yayikuremo. Mbonkiremi. Indirimbo nararimbye si izo ngizo. Oya, ni indirimbo ebyiri z'aba nundi. Izi Imana se zizama? Nta kibazo, ipfa kuba iyo ukunda gusa. Turetse nkwereke iyo. Iyo uzi. Imana yanjye. Ngo yandikamo. Ndaririmba iyi. Bayita ngo iki? Oya, reba iyindi. Ni wowe mbwira indirimbo se, wambwiye ngo ukunda abahanzi aba n'aba. Oya. Urashaka iyande? Uretse ndebe. Wowe mbwira iyo umuhanzi ushaka, mbwira iyo uririmba, ntari bo wumva ushaka. Iyo numva ashaka. Niba muri bariya bahanzi utagira iyo waririmbamo, ngo mbwira iyo ukunda. Iyo nkunda. Shyiramo The Ben. Iyihe? Amiyu wanyeretse. Makabyara mwe, amiyu ndamenya ari Jabana yanjye, izi ndirimbo zanyu rero ziranyobeye, ni ukuri kw'Imana. Amiyu ubwo ndamenya ari iyihe koko? Ngashyiramo iya The Ben nkubwire. The Ben ni iyande? Nzane The Ben? Zana The Ben. Iyihe se? Ngo wambwiye yuko utazasiga njyenyine. Bayita ngo iki? Rahira. Bayita Rahira yande? Ya The Ben. Liza. Rahira. Bambwiraga yuko. Ok, twagiye. Ambara neza, ambara Nambara neza neza. ku buryo uyumva neza bye. Irimo? Irimo. Uri kuyumva? Ntabwo iratangira, ndakubwira. Hi. Iratangiye ira. Ngo iki? Ahira kwite kuzamura hafi rahira ira. Ngo arire. Rahira kwite kuziga njyenyine rahira. Ngo iki? Rahira. Inde? Rahira kwite kuzamura hafi rahira. Rahira, rahira kutazasiga njyenyine rahira. Iyo mbonye izuba rirasa rikarenga, mbonye umuri. Ngo iki? Naho umutima uwo wanjye uheshaho gusimbuka. Ngo iki, ngo Igitera- Komeza, twagiye. Iyo mbonye ukwezi Ngo iki? kuraka nijoro. Ariko hari ntashonje. Izuru. Mu gitondo zinyoni, umutima wanjye usabukabaka. Warihuse yarapfuye. Kuzibiri gasimbuye. Ngo iki? Nizaniye kuzibagiza ko yikumwe zona kuzanguka kukubura nkagutsebura zinkubane. Ngo iki? Rahira raho. Uranosiya. Rahira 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 kutazasiga njyenyine. Urambabaje. Rahira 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 kwite kuzamura hafi rahira rahira. Yaka. Rahira kutazasiga njyenyine. Yaka. Rahira. Rahira kwite kuzamura hafi rahira. Iyo yakure iwanyu wese unyuneze rero wanjye. Ngo iki? Urukundo rwanjye uburutakara w'ibyishimo byawe. Hapana. I wonder. Ngo iki? Uri kuririmba ibintu uri kumva? Sinjye ubusiga sinabibata, sinanikuzutse kuguza bishwasha. Ngo iki? Kirutse umutima wonye, uri inyenyeri urimurikira akazi kanjye, nagusigwa nkajya he? Ibyishimo byanjye nakusigwa nkajya n'iki, nkajya n'iki? Umurahora. Mfite igiteko. Rahira kutazasiga njye nyine. Rahira. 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 Rahira kwite kuzamura hafi. Rahira. Okay, dushigaje indi imwe ya nyuma, noneho tugasoza. Niyo ngiyo, ariko zawe ugurisha zabuze izina nkwita, ushoboye nkuronderera, sinabeze nambera ngondereza, sinabeze mbera umbera mukuru mbera, by'ukuri ufite ubwoba bamamagare, ndumva izina ryawe, ndakumva wenda uwera. Ngo iki? Bakureba ukuntu wari ubaruta, uwaraje wese urandarura, iyo ugeze hasi uranyebura, sikubonye umutima uragaruka. Bakureba ukuntu wari ubaruta, waraje wese urandarura, suzi iyo ngeze hasi uranyebura, sikubonye umutima uragaruka. Komeza, twagiye. Muba nkuhamagara ariko waraye neza, ushoboye mwurambagiza mumeka saka kukwirongorera. Gasubiremo ako kantu. Saka kukwirongorera. Ushaka kugira gute? Mvutuma mumeka ndeba umbebera, by'ukuri ufite ubwoba uzamamagare, ndumva izina ryawe, ndakumva. Wambaye wabaza uwera. Bakureba ukuntu wari ubaruta, waraje wese urandarura, iyo ngezeho yose uranyebura, nakubonye umutima uragaruka. Kureba ukuntu wari ubaruta, waraje wese urandarura, iyo ngezeho yose urandarura, nakubonye umutima uragaruka. Aze dusakuramo kutari tuganire. Kuririmba we ngenda akazi. None se kuhise wikura mu kiganiro? Niko kuhise wikura mu kiganiro? Nanibagiwe. Wumva ko birangiye se? Numvaga nageze mu yindi si y'urukundo iryoshye. Mbwira nk'uwo muziki, nk'umuntu wumva wawutura. Nawutura ya kamwana. Wayitura? Yaka. Mu kanya mbonye umuha akabizu. None ubu turi mu rukundo. Ubu muri mu rukundo, yes. Bwira amagambo atatu noneho. Turabakunda cyane. Nimba naririmbye nabi ntimuzaseka, ubwo niko ndirimba nyine. Bazakwigisha. Muzanyigisha wowe. Ngo bwira amagambo atatu ya Kamwana hano kuri Angelique Web TV. Ndamukunda cyane. Irya mbere, irya kabiri. Irya kabiri, ajye yiyitaho. Irya gatatu. Ajye agabanya inzoga. Yes. Turagushimiye wowe wabashije gukurikirana Angelique Web TV. Tukaba dushoje, nari ndi kumwe na Dusabe, madamu wa Yaka Mwana. Reka tuzasubire ubutaha. Ciao ciao.